Wari watinze wewe. Inka ni amagaju kabisa. Iyi se ni igaju? Ntabwo ari igaju. Akwizirya sha. Ni izigi. Uri kimasa kabisa. Ayiwe, basazi n'Imana. Eh? Ni ikimasa cyangwa ni inka? Ni gutya baza. Baza bayagaza gutya sha. Iyo tuyo tureba. Kamaga inka y'intuzi. None iyi nka yitwa gute soko? Ni ikirayi, ni iki? Ikirayi. Noneho ni ikibamba. Izina ryayo? Izina ryayo yitwa Shemeza. Hey. Shemeza kabisa. Ahubwo ni sokuru. So, ese ni sokuruza niko bazavuga? Je yitwa Rushemeza. Eh? Aribonye inka yitonze cyane. Ni imfura kabisa. Itonze, unari kuzana n'akanyana k'akamasa kayo. Izirya iki? Izirya iki? Ibyatsi n'ubundi buntu bwinshi nyine tuba tuzirya. Ndabyibushe kabisa. Bimeze neza cyane. Baze banayozaga. Oyaye. Ko ifite ubucafu. Nta bucafu kuri uku nyine. Nuko ibayeho. Pole cyane papa. Papa gusohoka Rusizi hariya. Yeah. Nuko bimeze kabisa. Iyi ngo yitwa Rushemeza. Ay, Shemeza sha, ni umuntu se? Kuri izo sura uragenda uzimenya. Tugende no kuyihesa. Ibindi. Unyereke iz'imfura pane. Tugende Izindi. Tugende ku igare tugende tugenda. Hey, ya yindi dusa. Ya yindi munsi, oya, reka tugende kuri iyi nayo. Iyi? Iyi zikunze barayita ni iy'amabara, inka y'amabara. Aya mabara mbara iki kibamba. Kibamba, none ikibamba mwitere. Hatari kweli. Se kibamba uko yagenda ni? Kibamba zigira nabi cyane, ariko iritonze iyo uyagaze. Niyegerega hano. Oya, ntiyo kwegera nkase kase n'abantu ntibiza bihuza cyane. Se tukuyone igiki papa? Kirondwe. Kirondwe. Oya, kirondwe, ah. Naco. Noneho iyi yatwanze. Nigende turayahuye nawe. Tugende muri ya yindi musi. Ndagenda gahoteli agakorasi k'iwacu ruguru. Ahubwo vuga ibirondo. Eh? Ese ni ibirondo, ni ibiki? Tera agakorasi bazaba ngo umunsi umwe tuzotaha. Ya yindi musa wayibonye? Ngiyi. Kayi kirayi. Sha, dufotora inonka bazotubwira ko mute ubwirabure, amahembe gusa nicyo yayigira. Yeah. Ngwino, ngwino papa. Iritonze cyane. Saka nako nagaki niki ni ikirondwe. Eh. Kuko nayo yarakomeretse. Yarakomeretse. Ah, muze muzoza amashi none ifite imba. Ni umukungu gusa. Ko zifite imba zinonka niki? Ariko inka ni umuntu, umuntu ni umuntu, inka ni inka kabisa. Iyi nka urayizi? Iyo none uko idafite amahembe ni iki? Iyi ni inka y'igihara. Igihara. Cyangwa se igihara. Yeah. Se gihara uko yagenda ni iki? Dore iyindi yagize. Yabaye igihara gito. Eh? Inka y'igaju wayibonye? Inga ayo nakaza numva igaju sha, none nyigezemo. Ifite n'amezi, mu minsi iri mu kubyara. Yeah, yarababaye ni ukuri, pole cyane papa. Ingaju. Igaju kabisa. Bisa nta birondo, nimba ari ibirondo nyine. Ah, nta birondo ifite iyi ngiyi. Kuzipuriza. Bazazipuriza ariko zifite ubukuru ugutwi papa. Inka ziba zikunda umuntu uzishimye. Mu matwi cyane uko ziba zifite ubucafu bwinshi bw'ubukuru ugutwi. Nta bucafu ahubwo, ariko umugani mwawe w'isoko y'ibirondwe gusa. Ye sa nk'ukuraho kimwe turebe. Kirondwe. Nari nirutse ino nyana. Kirondwe, kikoyaho ngiki. Batakizi. Kina kirondo. Inka zikunda ihagaze aha ku matwi. Kunza numva abandi inyuma. N'inyuma ziba yahagaze. Ariko ubutaha tuzoza dukame. Kame kabisa, vuba vuba cyane. Buriya nawe ngo turakora. Twe turiko turakora. Turimo turakora hano ikiganiro kwa Nimaisha TV. Neza cyane, abantu nubwo tabiyegereje mwamubona nyine isi turimwo. Turabiyegereza. Ko turabibutsa ka kera k'iwacu i Murenge cyane, ariko ni imfura iyayemera uko nyifata gutya. Inka yitonze cyane. Iyi. Nayo ngo bayita ingaju. Nta yindi musanisha. Ya yindi mazina. Ahubwo ufite n'agatatuwaje hano. Nanje ga ndakagira hano, ndakagira hano ku ruhanga, nanje ndakagira ku ruhanga. Reba hari. Bisa kuyerekeza ino. Erega Nkadisi. Ngiyi tatouage basa n'amaisha. Ngo Papa Legend we. Papa Legend we. Kabaye, kabaye kabisa. Ariko Oya, ngahe nka kabisa ndazikoze. Ngizi ndakwezi. Ushaka wira no hejuru. Hejuru mashi uzurekana. Tuzi nuko Abahindi bazasubiraho hejuru. Abahindi. Yagiye noneho. Ja. Nukuri. Ariko wari wabaye imfura, wari wihanganye. Ngahe nawe urira turebe. Oya, njega. Ni jewe jewe iki? Wowe umushitsi gahoza ukahurira. Zikunda abashitsi Ako cyane. ufite ubwenge papa. Ni ukuri. Tuzogenda. Kuko Naje. amaze kwiyegereza mu gisirimba neza na neza. Kama wibura. Genda naje, ngende tuzohurira iriya. Rero Ya. urayirukanye, Reka. waragiye. Reka iyi noneho tugigizane, ifate amahembe. Iyi. Ya yindi gahindi niyo yitonze ubwo nuko ama ino. Dore, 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 nifate amahembe tugigizanye. Ah, iyi ngiyi. Ntacyo ngira. Ntacyo kugira. Imbaraga nza numva iraza kunshobora. Ati ko ndayikubita. Giye ngo yayikubitaga nayo zikamibabara. Atera gutya papa, kwereke. Reba, ariko gucumita ihembe. Aya ndabiretse, kera umuriye akajambo kabi. Nuko bimeze kabisa nuko. David. N'utunyana twazo turagenda kutubereka. N'utunyana. Oya, hose Turasa. turashika kabisa. Urebe. N'igifite n'amahembe. Ku ndondo. Ubwo izi ngizi igihugu nikibona amahoro. Ni Vuba cyane nuko Kandi natwara. tuzozishorera. Kandi gaturi hafi. Nta gufata. Wamuberekaga babwire ngo hariya ngo turi za Kiriba naho ndese. Hariya hose. Wahazi muri plane. Hariya ngo ni hehe? Hariya uko iriya misozi igana iya Kongo wabona hariya. Ako ni hafi. Ni hafi kabisa. Vuba Ari vuba tuza. tuzohashika. Ni mu Tube minsi nk'aba kabisa. basangiza hariya hantu. Iyi nyakabisa. Turahagera ni ukuri. None Bereka yewe inka. kubaga mukabereka izo nka zose wozimara hano turi Zimara muri ni Kongo. nyinshi. Kuri ahandi hari ibindi bibuga. Hari ibindi bibuga. Cyane. Hari zimwe zo ese ziriya ziba zahaze ziryamye? Ziriya ko zirabyagiye. Zirabyagiye. Zirahaze bazaziheza ibyatsi muriya mu ntuze mu muvuri wazo, simba ari umuvuri. Ariko ikintu bazaziherezamo. Ziba zihaze. Zirazihaze kabisa, ubwo mu kanya saa 2, saa 3 gutya. Ese zirahuka. Mbaza akantu ko ikiba yicaye isa nk'utunga hano, tuvuge nk'inkuru nkeya hano, si uko bazafata bungeri? Uko nyine. Ni gutya. Rero muzehe waje azayifata uko nyine akamugeni. Isa nk'utwegera hano, ndibaza no inka kuba yicaye haga ku mayekanja ni nyabaki? Iba yayuza kuriya. Hmm? Iba yayuza. Iba yayuza. Bisigura Bisigura kuyuza nimba ari ukuyuza. Ndagusobanurira gute? Bisigura ko iba yarishije mu gitondo cyangwa sinzi ukuntu umuntu, ese ndakubwira gute, kujya umwana aza agira n'ibiki, kujya azabora ni gute? Kuboga. Kuboga. Noneho hirya ntiziboga ngo icire. Ziboga noneho bikaja kandi mu kanwa. Mwabikanja bikanja. Noneho iziboga ikaboga ubucafu ikaguma ikabukanja ikabusiga. Kwinzi kuboga abantu baba baboza ubucafu ngo. Nko gatatu inka se nayo, inka si umuntu, inka ni inka. Uko bimeze kabisa. Kunana ako tuzatwirirwa hano. Nahanye gusa twirirwa mu kanya. Hano ku gatorero neza. Kuragira. Tumare. Tumareke Rusizi sha, Rusizi ni hariya hirya. Rusizi. Rusizi ni hariya hirya, Tanganyika nayo iri hariya. Cyane, ako zino ka zisa neza. Isa Hari neza. nonondo ririya y'amahembe iriya. None uzi ko ari imfura. Uzi ko inka isa neza ikarogasa n'umuntu wabonye yahindi musa. Ime. Lese lata. Letande le inka. Ariko inka ni nziza wa. Inka, ako inka ni uzi ko Abakunzi nakaza b'inka zibona mwese ngo gusa. Ndabasuhuje. Imana ibaheze umugisha umunsi umwe, umunsi umwe kabisa ibintu bizagenda neza. Ese nk'uku wowe wavuga uko papa, wewe ubu nyine uramutse bakugize perezida, perezida tuvuge wa Kongo, niki wohindura? Icyo nohindura cya mbere kwanza nohindura ni ukuzana amahoro. Kuzana amahoro nta bintu z'amacakubiri. Wamazana amahoro mu gihugu nyine. Ikindi kintu nokora ariko Iwacu ga isa nk'uwawe ugana hari iwacu neza, wumva ibyo uzohashira. Uko mu Minembwe sasa impazi nje neza ganje ndi umunyaplene ga. Ariko Umunyapurene ni kabisa. Plaine, kandi plaine niyo haba inka. Haba inka kweli, twari tuzigira nyinshi cyane. Nyinshi. Ariko ese nyine zigenda ziza zigashira, hakaza izindi. Hakaza izindi. Inyana zikaza zigakura. Nkuko inkaga ni kujya nk'abantu, nkuko umwaka izibyara, umwaka ikabyara, ibintu bikagenda neza kabisa. Oya, turamara tuje ku Karango tuganire neza. Turagenda. Amakuru amwe ku yandi. Ijoro None iyindi turabageza no y'imfura ku hano ni Rusizi. iyihe? Inka y'imfura. Imfura y'imfura, hari imfurakazi se zihari? Waye ni imfurakazi, nuko nta bimasa tugira. Hano nta bimasa bihari, ariko kantu. ariko ngaka kamasa. Noneho Bereka aka akamasa. sinzi ahantu nakabonye, nimba ari mu isinema. Ndahiriwe ubwo tukamubona. Ih? Kiziraja gusa Yombi. neza na cameraman wacu, ariko ino ni imfura nayo. Ni aye, ni ikimasa sha, ntabwo ari inka. Ntabwo ari inka. Inka y'ikimasa. Inka y'ikimasa. Inka y'ikimasa. Si ikimasa twocegera. Nyabuna ntizitujye. Ikintu nziza cyagazwa se. Ngaha. Ibimasa se. Yewe. Ntizirenderezwa. Ikurya. Icyoro. Eh? Aka kandi kanyana keza sha we. Akanyana. Ubunyana bwo. N'ubupfu nyine n'ubwana ubwogira gute, umwana n'umwana nyine sa kuyihagarika turebe. Uko twekere twageze kama tuzica umurizo ukamuzita gutya ukavuga neza. Uko zose mwazi ndore nka ruriya go. Nuko nta muhoro mfite, mwari kuzana zitiriza kweli. Tizogukubita papa. Oya, ntizongwita, ahubwo zitera imigeri. Imigeri. Zitera imigeri. Naje none zitera umugeri ku mbaraga numva Umugeri. mfite se. None nonka papa, iyi nayo turayikoraho. Iyi nti wayikora inkaga ikiri itarabyara, ese bazavuga ati kiririza. Bisa bigora cyane. Iya. Ziza zifite imbabazi nk'iz'ababyeyi. None ino ni inka cyangwa ni inka zitatu zirimwo mu Ibereke inka ishishe. Ishishe. Yashishe kabisa. Iba yashishe nyine, iba yashishwe. Oya ye. Ahangaha iyo yarariye cyane, yarariye kabisa. Iba yarashishwe. Iya, hano two tuributse umurenge kabisa. Kabisa. Abazi amabara y'inka. Ngaya wewe nyine Ese twasa. ndayazi? Uzi iki? Ngaye vuga icyo uzi ku nka. Ese inka hajya ahantu izirara baza bayita gute? Bazayita gute? Inka nk'iyi, inyana zo zirara mu ruhongore. Aha. Izi. Ni mwiruri. Wakinani none mwirongore ni mwiruri. Mu ruhongore igana mvuze ndango mu Kirundi ga. Mu ruhongore rw'inyana. Aha. No Izi nini nazo ntwavuze utunyana. Izi ngizi utunyana ni mu kibuga cyazo. Mu kibuga nibo baza bita ngo mu se ni muki? Ayiwe, mu kiraro c'inka. Ikiraro, noneho ikiraro ni iki cyose. Iminota. Ubwo dufite amazina. No papa, muze mureka kwita amazina y'abantu neza, kuko hano kakanza. Akamasa ni ya nyina y'inkungu igeza yica. Azagira nabi bakita ngo zizami iwacu. Zizami iwacu, ko kakisaza ni iki? Kagira amanyama. Nyina. Kagira amanyama. Nyina yaribyaye neza. Kazakibona uko ari n'akana we. Niko bimeze. None iyo inyana se twita inyana? Tuyita akamasa, iki ni ikimasa, ariko nyine ni inyana. Inyana. Ah, ni inyana y'ikimasa. Iyi na iyi mazina. Ngo inyana Iyi amazina. y'ikimasa. Oya. Hari inyana n'ikimasa. Hari inyana. Aka ni agatavu noneho. Agatavu karihe? Ni utu nyine utu tuba tubona. Kaiba nkusobanurira yawa. Aka ni agatavu. Nuvuga utunka dutoya ni udutavu. Udutavu. Mureke muze mureka Iki ni kwishongereza. igishomeri. Ni igishomeri kandi kirasa nyine kidafite akazi. Ntabwo turamaze ariko. Oya, turamara, turacagendagenda. Si iyo inka, inyana yayita amase, baza babyita gute? Umva, kera wavuze ni uguta. Iyeee! Kera uko wavuze. Narese kuvuga ya yindi terme nyine z'abantu. Kuzivuga ni uko nyine vuba. Akwiye yarakuze, iyi nayo ni inyana gutya ingana Ni gutya. ikimasa sha. Umva nuko ari ikimasa. Ikimasa we, kugira bayita ikimasa no kubivyibusha. Ariko nta muntu wabaye gute? Eh? Kugira ngo kwita umuhungu nuko wari ubyibushe. Oya, kugira bayite nyine bunene nuko imba mvyibushe. Nako inama numva bunene ariko navyo byavutse nyine ni muri ariko. forme y'ikimasa. Eh? Hari utuza turya, hari tutaza turya. Oya, aka kamaze nk'icyumweru kimwe. Icyumweru? Kamara naragarekana. Icyumweru kimwe n'iminsi. Cyumweru kimwe n'iminsi. Nakana ko ukwezi kurakwira. Noneho aka naje nogaterura. Ako ugaterura ntambara gato. Oya, banza utangire wewe, tukazunyosha. Bimeze kabisa, noneho cyangwa amata. Aya. Ako amata y'iwacu akazaryoha. Noneho nje nwereye hano, ubutaha tuzonywera mu ikongoro. Amata se? Uzi ubwoko bw'amata bungahe? Bungahe? Butatu, bubiri. Izi amata y'ikivuguto. Nagiye kubaza he. Ifyufyu n'ikivuguto gikanye. Noneho we neza akurebe. Eh? Iyi inka ibyaye, ajya amata y'ugiye munsi wa mbere bayita gute? Bayita gute? Nicyo ugiye kubaza. Noneho nkawa wandushije amanyama, ajya amata bakiyagira iyo inka ikibyaye, ajya amata baba bakamye, ni amata baza bayita amata asukuye. Oya ye, wabeshye kabisa, ntabyizi. Ntayo, baza bayita gute? Baza bayita umuhondo. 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 Umuhondo Asa kama si umweru kamwe se? Kamava nk'umuhondo. Umuhondo. Umuhondo ni jaune. Ni jaune. None se aba ari jaune? Ni jaune neza, aza kama kamwe kamava nk'umuhondo nyine, kamava amata. Jaune. Ya jaune. None uko je nama umweru hano? Oya, ngayo gamaze tubona ko ari bikuru. Ni bikuru. Ko bazatangira kwikama maze icyumweru nka kimwe. Umugabo wawe umpeza amata. Oya neza, niwo muco. Niwo muco w'iwacu. Isuku nako yagira ni gute? Iyi. Ih, akagapfa. Aka. Aho. Ngako kakaraganga. Karaganza. Kakaraganga. Ikiganza se ni umuntu. Kakaraganga kabisa. Eh, karaganga. Nanze ngo ni ukuganza, kikariganza nyine kuko kari. Kikakiganza ni kinini se? Cyo kiganza ni ikiga. Yemwe bantu, mugire dutahe, abantu muri Amerika, Australia, Canada, hehe hose, zande, muviyo muze twubake iwacu, dusubireyo, dusubireyo. Murabona ibyiza uko ari byinshi. Nk'iyi ka kanyara kuntu gasa n'amayisha. Kandi gafite ibara ryiza n'umweru, n'inka y'umweru cyangwa y'amabara. Ayo ni iy'amabara, iyi ngiyi se ni ikirayi, ni ikibamba. Ikirayi. Kiravanze. Aho ni ikirayi cyo ku isoko. Kabisa kweli. Uzogenda unyigisha bino bintu. Ikindi gihe. Nyine. Utaha tuzobigira. Ubutaha tuzoguma tuza aha hano abantu Ikigondo akabonye. Ikigondo. Uzi ko ibintu nakaza ndumva gusa ku munwa ngo bigondo n'ibiki, none ni ibi cyo nakubwiye gusa, nambona zifite imba nyinshi. Oya, intamba pi. Nuko nyine. Tamba kabisa, akakindi karapfutse kundi wabona. Karapfutse. Aka karacyari akabebe gato. Ntawe kaza gapfuka imishatsi none. Ukabaterura ibega nta kibazo, ariko usuku. Nyabona leta ukubita. Oya, ntira abagize yatera mugezi. Akameme iba nkusubiye inyuma turebe agaterure nimba yokadekesha. Aka ngaka ndakabemereza se n'umwana. Kahise nkusubira inyuma. Ndakabateruriye. Yeah, mure wa musore. Kuno kukose. Nuko. Akigora. Fataga nawe kino. Nawe ko cyo mungana. Ndakurahiye matakayura, sinoshobora. Wowe gishobora izo mbaraga zawe se? Sizo munka papa izi. Hari inka nambona nziza. Ikiraguma iki kinyobye ino ino. Noneho muri commentaire baze kutubwira ibara ry'inka ni irihe. Sinzi Ibara ry'inka. Utu twombi. Utwa aka. Urabona azi kubabwira neza, ndahiri wabafasha. Yagafashe, nagafate, ndore sha ndurira hano mu mwanya. Ahubwo zirabomora cyane. Uko uri uravuna uko nizo zigira. Zazira aho ngaho. None zisubirega inyuma. Ngiyi yanya, ngiyi iyi. Eh? Iyo ngiyo ese ni iyihe? Ni ikibamba. Ikibamba. Ndabizi. Ah, ni ikibamba waruza. Commentaire baze kutubwira. Nta ntayo uzi, noneho nk'ifite umweru n'uyu nyine baba babona ntabazi. N'inzobe.